Umukobwa wanjye se ndamenya ari he bahu? Chantal! Chantal we! Chantal! Chantal! Yataratse da. Ndabanza koza, ndabanza gukubura, ndamenya mbanza iki. Ndamwereka reka. Kujya ubwo mennye mu byombo mfite za bakobwa gusa ubundi nzaruhuka bigenze bite? Ibyogeje sinamenya aba yarushyize hehe, aba yavanze ibyogeje n'ibitogeje. Mana, gusa ubundi ndamenya mbivangura ngo iki. Ndebe umukobwa muzima aba yogeje tu, kandi wamutuma icyo kunyweramo amazi cyangwa kunyweramo igikoma akaza ahanaguza za ngutiya ze. Nibyo ndi kubona bisa. Ugifite ubwoba ko atarayigura izina ry'Imana kubera ko Iyi ngiyi ubundi irabwagura. Niko. Bwaguraga ibizungu gusa. Si ubonye original, si uyibonye? Imeze neza. Ziriya ntari zina bazivanye muri Portugal bazizana inaha. Mugiremo gadu. Ngo ahandi. Ntashira ibyarangiye. Ni nziza cyane. Ibyaraga ibyana we, ibyaraga ibyana we yo. Bwaguraga ibibwana, ntabwo ari ukubyara. Oya. Ntacu. Mugazane. Yakubwiye ku mafaranga se? Gabe, ntugire ikibazo. Gabe kari kubarika Ibyo neza. twahereyeho. Aranyabatumwa naho Kiragiye. kuyijyanye ntabwo yaramvunye. Oya. Uzi ibyatsi. Oya, aho yavuye urayiha azava nini. n'utuntu tw'uturyo turyo. Oya. None se simuyihaye abavandimwe? Ntabwo se nagura gambe ngo nyizanire. Simuyihaye abaturanyi? Aho kugira uzayifate nabi uzayigarure bayagusubize nongere nyiyorere. Ntaco wikwirusha. Wikwirusha. Twari Mbonye iri kwandavura byambabaza. Azi ko mukikunze cyane. Oh. Mujya murayisura, mujya murayisura. Muzaje muraza Musange mu kuyisura. kiro muyisura. Uzi ko iriya ngurube nayifataga nka gishiki cyanjye. Oya, yari nziza rwose twari. Oya, ariko Ujanye itungo ubundi. Uranyambye. Mu Kigande niho bavugaga ngo uranyambye. Ni ukuyamba. Uranyambye ni Kunyamba. Kuyamba. Gusova. Ubwo uwo mwagenda. Tuheripa. Shaho zindimi. Uwo mwagenda. Cari. Kera kubera twakundaga kugendana n'abazungu ku misiyoni, hari ukuntu bakundaga kuvuga ngo tuheripa. Buriya Bivuze ngo ni uzi ukuntu ugufasha. iragira kubyarira 15, 15, 15. Ni ukuvuga Ugende ngo wagura ibirayi. Gahunda iriho, nanjye ubu ngubu nzaja ndaboroza muvuge muti Ubu nta- nanjye ubutumwa nanjye. Ubu wakize byarangiye. Hanyuma Ese, iyo ayiguha nyine nta kuntu ayigutwaza ntanyukameza aho ngaho. Oya, ntacyo. Bashaka uragenda muyishaka. Uri bugire se uri Mugende bugire. muyijane. Nta wundi muntu uragira. Agacupa kabonetse aho ngaho. Muyijane. Oya, ni ukuvuga ngo kubera ko nje nta kiraro nari mfite, muranyihanganira gatoya. Ikaguma hasi. Oya, iryo risubiza aho rikuye. Kubera Oya ko da. dushaka gushyiramo Muyijane, izindi. genda uyimutwaze. Oya, Iyi, umva kubera ko nkubwire. dushaka gushyiramo Njyewe izindi. kuko natangiye kuva kare niko babwira. Mwiriwe. Ni ukunsova. Oya, ibyo kugusova aho ngaho nta bikirimo. Urasiga amafaranga usige n'ingurube icyo Oya. cyizere. Oya. Nje ni ukuvuga ngo nje aba bantu ukuntu nababonye ndi kubona ari abantu b'inyangamugayo. Ubwangamugayo bwo turabukenyeye, ariko yijane. Kubera ko dufite undi mushinga. Kamariza agamba. Kuguma nyikukira none se nzajya nguma. Oya, naza kuza no kukugurira agasururu ariko. Oya, agiye Oya. gushaka. Agasururu se kahoraho k'iminsi yose? Oya, nta hari iminsi zose. Yimutwaze. Nta hari iminsi zose rata kuva ari nawe uyikoreraga isuku, nta hari ibintu bigoye. Oya, Oya. wikigora kubera ko nta hari ibintu tugiye bigoye. kugira Oya, reka Umva rata. agafate, reka Umva rata. amugurire agasururu Umva rata. agafate n'agafanta, ariko bitabujije ko Nyine. arayijana. Arayijyana. Bugafashe nyine. Gafata, ariko we ntujuraba umwana. Ni ukuvuga ngo njyewe ngiye kubaka ikiraro. Ikiraro cyuzuye. Ntaco nari nsanzwe mfite. Ikiraro. Byabayijana. Uko biri kose ngiye kuja mu gitari canje ntememo Vuba ibiti vuba. vuba vuba. Nka saa 9. Mpamagare na bari abahungu bo kwagahira imanga baze banyubakire. Nka saa Ntawe 9. birafata amasaha 2, uyu muhungu araza kuyintwarira. Mva mu mwanya wanje rero nkubwire. None se ndaranyubuto ko kiriya kiraro twe tugiye kugisenya? Oya, Kubera mube muretse biriya- kuyisenya. Nonaha ugahita nyine. Mu Nje ni masaha 2 ukuvuga ngo mumureke. ni ukuvuga ngo Arashaka gahunda iriho. Nta kibazo. Gahunda iriho. Ingurube ni iyanje, mu kanya ndaje ngire nte nyitwara. Abantu urayijana. Sitiroringi noneho muhite muvuga Nakwemera kabisa. Ndaranye ubutumwa rero, ingurube wese warangije kuyishura ikiri bube mutubaze. Dukurikirane. N'ibiryo dore birashize. Bitubaze. Tubaze nusanga Continue. yishwe n'inzara ntubitubaze. Mwagiye. Confirm. Twagiye. Action. Iyi nibyo nari ndi kubabwira. Wabize. Iyi nje nta kibazo. Ugiye kuyubakira? Yego. Maze rero Yego. abagabo bapfa amasezerano. Pe. Murago amasaha 2, dore ibiryo twari turayiha byarangiranye n'amasaha. Mbonye mbonye hari ukuntu Nta ariko biryo ihari. iranahaze. Ubwo rero mwago amasaha 2 iramutse yishwe n'inzara ntunkurikirane njyewe nyiramapfa n'urubyaro rwanjye. Oya, ntaho Genda ucyubake vuba vuba nyuma y'aga Tujenge masaha ndaragufasha. Mwikwirusha. uyifate. Mwikwirusha rwose. Mugere amahoro. Ndaje ndaje. Bibaye se ubu se noneho bibaye? Birabaye, birarangiye. Ubwo se hari ibindi nawe si wa Genda umwotse igitutu. Njye namubwiye ko iriya ngurube ayitesheje ntahandi azabona itungo. Birageza na saa 7, reka nkomeze nambaze umubyeyi Bikira Mariya ndebe ko yakora igitangaza ikazaha amahoro. Ayanjye se none, ayanjye nyine. Nitubona bigenze neza niho turakugurira. Ntabwo Byari byarangira bari bayivana Bari ahangaha. bayikora ahangaha irangurube. Mu icyo 1000 ntacyo. Komisiyo ni iyanjye. Wowe genda uracyafite akazi, genda umubwire. Njye mugame cyangwa njye mbimubwiye noneho. Umubwire se. Kinyamereze njye njyana. Umuntu se aje ayijana ayikura. Uracyafite akazi gakomeye ko kumushusha kugira ngo Iyo mitwe nahita mbinyamo nabinyamo. Oya, bugiye. Nabinyamo ariko hoya niko nyiramo. Kugarutse si kandi ni ibiki? Game cyangwa mbinyamo. Ariko iyo mihindagano mpereza urabinyamo. Mpereza. Si ubundi ngo afate. Namugarura. Fata ugende ubone muyikuye. Ubu ni uku tugomba kubana nyine mwigiraga ibikisi. Shwe. Ariko bana yanje, bana yanje, bana yanje, ndaranye ubutumwa ubaye umworozi neza neza. Yego sha, nje ubu ngubu ubu tuvugana nabaye umworozi, noneho muzaje muraza kuza kugura ifumbire iwanje. Ni ukuvuga ngo si ico gusa, ubu ngubu mu rugo iwanje hagiye kuzaja harabarizwa amatungo magufiya n'amaremare. Oya. Aro? Oya, oya, nari ngize ngo ni mpaza uvuga umpamagaye. Ngo iki? Aya, ubwo si byo ngibyo mwabimbwira aka kanya nta n'iminota 2 ziciye mukambwira ngo ingurube yanje ihise ipfa. Sha, ntago nabyemera, ni ukuri kwima ntago nabyemera, ntago nabyemera. Murayiriye, murayiriye, murayiriye. Ntago sha, ntago byavamo, nta nubwo byanashoboka. Aka kanya ngiye kambwira ngo ingurube yaje ihise ipfa se. Kumbwira ngo sha, ntago nabyemera, ntago nabyemera we. Ntago nabyemera, ntago na muransubiza amafaranga ganjye. Ntago byakunda sha, ntago byakunda. Mana y'isi n'ijuru we. Ariko Mana yanjye we. Uziko byari bintangaje, umugabo ari kugenda yiriza inzira yose mwa. Oya, ni ibintu nari ndi gutekereza. Aho wishimye cyane se bigatuma urira, byagenze bite? Ni ibisi bisazi mwuka byaramwe. Nabwo ati kuko umusozi bararogaga ntimubimenye. Dore ngo nsanzwe uri kwivugisha wisetsa seta, aka kanya ubaye iki? Ntabwo uheruka mu kabari. Shabati, nibyo ndi gutekereza. Yibikeze niba wishimye cyane. Ariko ngoka byaramye. Cyari izina ry'Imana yo mu ijuru. Umva. Ukora ibyo mwa. Tasha winkinisha mwana. Ntanyibuto. Ariko ngoka byaramye. Zakumira ukabyara. Ndi gutekereza ibintu mpuye na byariya. Aze nk'ubu mukamana aciye hano agasanga uri muhigira gutyo urani. Izina ry'Imana yo mu ijuru. Marari seriye. Ari seriye. Ahubwo se mva nkubwire mwana Wanjye wanjye. kera w'ibintu urimo urankora pe. Mva nkubwire. Bigenze bite se? Aja sobagamo umufundi mwa. Ahubwo nari natashe ubu ngubu, cya kigabo dukoreraga nuko nsanze kitakoze uyu munsi. Nawe yakoshaka uba mu umuntu w'umugabo mwande. Nyine nibyo nari kukubwira, sobaga umufundi. Ngenda none se subizi ntiduturanye mu mwanya, nturi mu mwanya wanje mwa. Ujye tujyane nje kuguha akazi sha, ujye tujyane nje kuguha akazi. Ngende none sinatanga akora ikiza. Ahubwo banguka isaha zitaragera. Ahubwo se sha mugabo we mureba ubona byacanze ni ukuri kw'Imana. Oya. Naho undi wa mugabo wese shahu, hari igihe umuntu abuze uko abigenza akagira. Dore noneho gahunda iriho aha hantu, uru rugo uri kureba guca aha ngaha, urumva iyi mbuga ukuntu uri kuyireba guca, urayipavoma. Kugeza na hariya harandi. Kugeza na hariya hose nyine ugenda urashyiramo utuntu tw'utubuye, noneho iri taka riveho ku buryo umuntu azaje arakandagira, agakandagira nyine ku mabuye nyine. Oya, ibyo nabyumvishije. Ubusirimu. Hanyuma ririya tyazo naryo ni ukugegezaho umuntu akakora. Uramenye ahubwo nsanze wanakubiseho inyundo nakumena umutwe. Nta kibazo, ubwo nabyumvishije. Ehe. Uri ukuntu urikorera naryo bikaba bimeze neza. Noneho ibyo nubwo warikora akantu kameze nk'agaferege ukarisiramo, ariko nyine mu buryo ritazajya riragira gute? Ryakwangirika. Rirarekamo amazi. Ngo, amabuye sasa na gravier epo nabonye hari haruguru bifite. Amabuye agarahari. Garahari nabonye, nta kibazo. Yego, muri aho neza. 50,000 birakora. Ibyo birakureba wowe. Reka nkubwire mukamana, wakomeje kuva kare uri kumpiga. Nakomeje kuva kare ndi kuguhiga mu biki? Unshakaho iki? Ese niwe mbajije? Kumubaza si uko yaje urakuzi. Untondagira ibiki? Umva rero, reka ndakumena umutwe, ndakumena umutwe. Aha. Unzibeho. Nanjye unzibeho. Unzibeho. Nanjye unzibeho. Ako ninde wakumaze ubwoba? Are wa gusyu kigore. Gusyu. Umva reka Gusyu. nkubwire. Gusyu nyamunkabari. Umva Beshya nkubwize umunsi ukuri. w'urwo rutoki rw'ibyo byara byawe. Mukama, reka nkubaze. Umbaza iki? Barata bose wanjye. Ehe, gusha. None se ni ukuvuga ngo bose ahubwo. Ubwo uranshakira umuntu umuyede? Yede si uko uyu, ariko ntanabyikorera nje, nta Nta kibazo rero shaka. Twazaje turabikora. Ahubwo se ahombo ngiye gufata impambo wanyereka ntebe. Nyine oya. Ibiti? Mufundi. Ndakujana mu gitari cyanjye nacyo. Birakora aha hantu? 50,000 birakora aha hantu? Iki kintu kiri kutwivangira Ikintu muri na bene wanyu wangunzu. Nawe uri ingunzu. Wangunzwe, nakubwiye ngo unyitondere muri iyi minsi, unyitondere bebe. Uyu muntu yabaye iki? Nakuziye, nakuziye. None se koko Ariko, tutabeshye sibyo? urakomeje. Nakubajije ngo 50,000 birakora aha hantu? Ntabwo bya 50,000 urabona byakora hano koko. Uvugane n'ingegera. Ni ukuri da. Nyine umva. Wanjiji we, ndeba hano, 50,000 umbwiye ngo njye kugujisha byari ibyo kubakisha aha hantu. Ubu ugiye kuza gupavoma ibintu byose waguze, sinakubwira uzanye n'abayede n'abafundi. Hanyuma se numara kubipavomesha aha hantu tuzabyishyura iki? Ni agashinga ugiye gutera aha ngaha? Ni iki ki ugiye kuba ugiye kubakisha aha ngaha kizatubyarira inyungu ku buryo ayo mafaranga nzajya kuyishyura? Tuvuganye. Eh? Wabimbwiraga nta gahunda ufite koko. Buriya nakwihoreye. Utekereje neza urabona hano. Basi. Ngira ngo uranantumye ngo njya kuyaguzisha. Ni n'ikintu kizimugira tujya kuyakoza. Kumbi kwari ugupavoma aha ngaha ngo utazakandagira mu cyondo. Ubundi se ko mbona uruhu ruri ko harimisha ibirenge byawe, n'undi wabigimishije aha ngaha bikagira inzira. Urabona urebye. Mama, utambwira ngo ibirenge byanje Warimishije bibaga aha ngaha biri bikagira inzira. Utambwira ngo ibirenge byanje bibaga bikuru harimo tugaserera. Hey, nose bitaharimo hari umunsi wari wambara inkweto. Hari umunsi Basi nambara inkweto byibuze, zari ngo zonguriye nanga nta no kuzambara. kwibwiriza ngo ukuremo n'inoti y'1000 cyangwa 2000. Umva rata mabuja, none se Hari ubwo dukora iki nako muri ubwasi ngo nasita. Ngaho rero uharimisha ibirenge, ariko mu byo kuvuga ngo amafaranga mvuye Mbwira kugurisha se, dore ndi gukererwa kandi haracyari kwa ntabwo mugezi byavamo. n'uwa kare. Ubyibagirwe no mu nzozi urota uhite ukanguka, kuko ayo mafaranga ntabwo yaba agiye gupfa ubusa aha hantu, sibyo? Urabizi ndakubaha, nakubashye kera, ndagupfukamira kuva kera, ariko ibyo bintu ugiye gukora ntabwo turi bwumvikane. Ese kuko ndaranye ubuto tutabeshye, ubwo ufite amafaranga angana iki koko? Urandeba iki? Subiza ibyo kubwira. Uri kunkanurira, ni njye wamuzanye. Data wa mugabo wanje, reka nkubwize ukuri. Hey! Ehe. Njyewe uzi ko ukuntu ibintu byangendekeye wa mugabo we, ribaraguwa riraye. Byagenze bite se? Njyewe Hey! Rata, reka nkubwire. Ndi kukumva, guteze amatwi. Wa mugabo we, urabona umwana w'umuntu aravukaga, agakura, Akavukana ubugoryi. agapfa, subiza. Ndabizi, ibyo ni ibintu bisanzwe ariko mu buzima bw'umuntu. Njyewe nari majije kugura inka. Inka? Nyigura ariko ikiri mu nda. Bivuge ko waguze inka Ikiri mu utazi ngo iriho cyangwa ntiriho. Yavutse yapfuye kandi narangije kuyishura. Niwe wabyiteye wowe ukabyaduha rwose, iyo turavugisha ukuntu niwe wabyiteye pe. Aho Wakabanje watekereza neza. Komeza umbwire ngo uteze amatwi. Rero ubwo ngubwo narebye, ndavuga inti kugira ngo amafaranga wenda agavuga ngo garagiye guco guco, wenda n'umudamu abone n'iryo terambere ryo mu rugo. Niko navuze ngo wenda reka nawe agire abone iryo terambere ryo mu rugo. Nibwo navuze nti wenda aha hantu haza utuntu nyine tw'utudesign nka twa tundi tubonaga mu mujyi no mu mateleviziyo. Yego, nabyo ni iterambere ryiza kandi ry'umuryango. Nuko rero niyo mpamvu nari navuze ngo aze bambuze. Wa mugabo we, ntahombye. Buriya ngutekerereje ibyanje wakumirwa. Akasakumiro, noneho turabuse none ndakora iki kuko mwuka byara cyanzinduye n'ubu naje no kuba. Ntitwahuye kare? Twahuye pe. Ntitwahuye? Ni ukuri twahuye. Wabonye nari meze gute? Ukuntu nakubonye Oya, nabonaga mbabarira umbwire ngo Umva nyine, umva ukuntu nkubwire, sibyo? Uburyo njye nakubonye utuje, mbona wisanze ubu Reka ntabona nkubwire. Niba ari wasaze simbizi, ariko uko byagenda Wa kose mugabo we. None se dukora iki? Sa wa mugabo we, buriya reka nkubwire. Niko mukama. Mukamana iki? Wa mugabo we, buriya Niba byagucanze wa mugabo w'umwene data, ubu koko nese ubu Ntacyo urabigenza gute? Sha, Nanjye se nsubirayo? ntaco. Aho mubera ibigoryi mwembi, buriya ntanabihoreye 50,000 bigura inka. Siko Bigura umwana w'inka. Siko yavuze se? Nose we nta nubwo ushyira mu bwenge. None se nari mubereye mu mufuka koko? Komeza utubwire. Reka Harya nababwiye inka? Ni wavuze inka. Ntahari inka n'ingurube. Ngo iki? Njyewe, oya rata, reka nje nkubwire. Ndaranyubutu, uvuze ngo iki niba numvise neza? Njyewe nari mvuze nti reka nigurire akagurube, niteze imbere, nteze imbere umuryango wanje, wenda bazaja baranywa n'ago mata. Amashyi. Amata y'ingurube se? Ya, n'agafumbire. Agafumbire ahubwo. Yego. Ubwo ngubwo kubera ko nta kiraro nje ngiraga, nimvuze nti ndamanza nje kumanza natema ibiti mu ishyamba, nze nubaka ikiraro hano inyuma. Nimara kubaka ikiraro, ingurube nyiza ntararenga umutaru hahandi wansanze wa mugabo we. Nawe rwose ndi hariya. None se ndaranyura. Sa wa mugabo we, sa ndi kubitekereza nkabikurura muri uku mutwe. Nyumva gato nkwibarize. Byose nibura wari wabivuganye n'umugore wawe koko? Bigenda bite? Wari wabivuganye n'umugore Bigenda wawe? bite? Abivuganeho nanjye ngo bigende. Byihorere. Oya, none se- Byihorere. Yaranguye Bampamagaye. kuko ngo nuko nanze kujya mu Bampamagaye, barambwiye Kuko ngo kari ibyo bahora batwigisha. Buretse wa mugabo ndaranyubutu, ingurube uri kuvuga waba waguze wayiguranye nande? Kwa nyiramapfa. Nta wundi, ndaranyubutu, ingurube ya nyiramapfa ntuzi ko yari irwaye? Oya. Ntuzi ko yari irwaye? Wagiye kuyigura utabizi? Kanyumvira kandi. Mbese Ariko se ndaranyura. maye nari kukubwira ngo nkwibarize turi akabazo kamwe kugushushushubikanya ngo k'amatsiko. ninjye kugushakira Sibyo? amafaranga. Ubu koko kuba uri umuntu w'umugabo muri uru rugo rumeze gutya, nibyo biguha uburenganzira bwo kuba wakora ikintu umugore wawe atabizi? Aha ngirwa amagore, mvuge ingoto bayikande. Ngambabarira.